Sigaho kubabaza Umwuka Wera wamuhaye ngo aguhuze na Yesu, kugira ngo ubone uhabwe ikimenyetso n'igishushanyo cyayo nk'uko byavuzwe. Sigaho kubabaza Umwuka Wera wamuhawe ngo aguhuze na Yesu, kugira ngo ubone uhabwe ikimenyetso n'igishushanyo cyayo nk'uko byavuzwe. Urukungu n'amasaka byarakuranye, none igihe kirageze ngo bivangurwe. Intwari nyakuri zigiye kugaragarira ku rugamba rukomeye. Yesu yasezeranye ko azatugenda imbere, nitumwisunga tuzanesha. Urukungu n'amasaka byarakuranye, none igihe kirageze ngo bivangurwe. Intwari nyakuri zigiye kugaragarira ku rugamba rukomeye. Yesu yasezeranye ko azatugenda imbere, nitumwisunga tuzanesha. Ikintu kibabaje, muvandimwe, ni ukubona abantu bagenda mu nzira ikibaranga gusa ni Yesu ashimwe, nyamara mu mutima rurasibana. Kandi impamvu ibatera si yindi, ni uko bihinduye abakiranutsi, ntibace bugufi ngo baturirane. Nyamara ntabwo bizakomeza bityo. Ikintu kibaje, muvandimwe, ni ukubona abantu bagenda mu nzira ikibaranga gusa ni Yesu ashimwe, nyamara mu mutima rurasibana. Kandi impamvu ibatera si yindi, ni uko bihinduye abakiranutsi, ntibace bugufi ngo baturirane. Nyamara ntabwo bizakomeza bityo. Urukungu n'amasaka byarakuranye, none igihe kirageze ngo bivangurwe. Intwari nyakuri zigiye kugaragarira ku rugamba rukomeye. Yesu yasezeranye ko azatugenda imbere, nitumusunga tuzanesha. Urukungu n'amasaka byarakuranye, none igihe kirageze ngo bivangurwe. Intwari nyakuri zigiye kugaragarira ku rugamba rukomeye. Yesu yasezeranye ko azatugenda imbere, nitumwisunga tuzanesha. Ikintu gisigaye, muvandimwe, twiyambure imyambaro y'umwijima, dusabe Yesu atwambikiye y'umucyo, duhore tuyimesa mu maraso ye. Satana arashaka ubugingo bwawe, na Yesu arashaka ubugingo bwawe. Mbese muri bose ubweguriye nde? Hitamo none ugiye gukorera. Ikintu gisigaye, muvandimwe, twiyambure imyambaro y'umwijima, dusabe Yesu atwambikiye y'umucyo, duhore tuyimesa mu maraso ye. Satana arashaka ubugingo bwawe, na Yesu arashaka ubugingo bwawe. Mbese muri abo bose ubweguriye nde? Hitamo none ugiye gukorera. Urukungu n'amasaka byarakuranye, none igihe kirageze ngo bivangurwe. Intwari nyakuri zigiye kugaragarira ku rugamba rukomeye. Yesu yasezeranye ko azatugenda imbere, nitumwisunga tuzanesha. Urukungu n'amasaka byarakuranye. None igihe kirageze ngo bivangurwe, intwari nyakuri zigiye kugaragarira ku rugamba rukomeye. Yesu yasezeranye ko azatugenda imbere nitumwisunga.